Yesu nizere ko meze fresh sana nizere ko meze neza cyane aho muvudukuriye mu bice bitandukanye Inside Rwanda TV tatwana makuru agiye atandukanye avugwa hirya nene ku history kuri kiko bigiwanze rwa cucukiro aho twaje mu rubanza rweta futi mwahito divina uyu nguye rero akaba yarakurikiranyeho ibyaha bitandukanye birimo kuba yatwara ibinyabiziga yasinze kuba nabya mu byo gutwara ibinyabiziga afite no kugonga akiruka Rutimo Yitu Divina rero akaba yasabiwe gufungwa umwaka umwe n'amezi umunani ni ibintu byatunguye abantu ariko none navuga ngo birashoboka wenda ko bishoboka ko yaba yasabirwa igifungo gisubitse cyangwa se akaba yana babarirwa Rutimo Yitu Divina navuga ko n'umwe mu bakobwa babaye Miss Rwanda muri 2022 kugeza n'uyu munsi none nago arabona undi mumisha ngo se na undi uraboneka ngo amusimbure Mwahito Divina rero ubushinjacyaha bukaba bwasabye Miss Mwahito Divina ngo anishwa igifungo cy'umwaka umwe n'amezi umunani n'iyazabu y'ibihumbi 820 Rutimo Yitu Divina rero akaba yasabiye gufungwa umwaka umwe ndetse n'amezi umunani ni hazabo y'ibihumbi 220 ubushinjacyaha kandi bwasabye urukiko gushingira ku bimenyetso rugahamya Miss Mwahito ibyaha byo gutwara imodoka yasinze gutwara adafite uruhushya rwo uruhushya no guhunga umaze gukora cyangwa se guteza impanuka umwanzuro w'urubanza rurego mu Miss Mwahito Divina uzasomwa kwa gatandatu gushingo 2024 saa 9 z'amanywa ku rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro Miss Mwahito Divina uyu nguyu ni umwe mu bakobwa bayi Miss Rwanda 2022 akaba kugeza uyu munsi none nawe ndi mu Miss uraboneka umusimbura bivuze ko yaragifite ikamba Miss Mwahito Divina rero akimara gukora ibyaha byose akaba yaracumbikiwe kuri station ya polisi ariko kandi ikindi wamenya nuko benshi baravuga bati buriya hari igihe umuntu akora wenda ibyaha ukabona ko wenda ashobora kuba myubiririye ariko n'igihe umuntu akora ibyaha ikabigaragara ko yaba asa naho yabigizemo n'uri cyangwa se yabigizemo yari impamvu benshi bavuga bati birashoboka rwose ko Nshuti Mwahito Divina ashobora kurekurwa cyangwa se agakatirwa isubitse bigendeye ku kuba wenda Nshuti Mwahito Divina ibyaha akurikiranyweho ari ubwa mbere cyangwa se yaratarasa naho abatumace Miss Mwahito rero yemeye ko yatwaye imodoka yasinze no kugonga ahakana guhunga ibindi byaha rero Miss Mwahito Divina arigwamo akaba yaje kubyemera ariko Nshuti Mwahito Divina icyaha cyo guhunga cyo agihakana yivuye inyuma Nshuti Mwahito Divina rero mu byaha bitatu yaregwagwa akaba yemeye ko yatwaye imodoka yasinze yemera no kugonga ariko ahakana icyaha cyo guhunga cyane cyane ko yavuze ko ubwo yagongaga akiva kunywera muri Astrea Dive Kicukiro yasize imodoka ye muri telefone bityo ko atari guhunga kandi koko imodoka ye iri muri cyangwa se telefoni yayisize mu modoka ye kuri wa 31 kwa kirero 2024 Miss Nshuti Mwahito Divina akaba yageze ku rukiko agana saa 2:53 ubwo yari kumwe n'uwitwa Fataka Mavuta cyangwa se Singabo John Bosco ubwo tuvugana nawe ugiye kubaburana ariko akaba yarasabye ko agomba kuba ahindura ikote ashyiramo ikote kabisa Mwahito Divina rero akaba yitabye urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro aho ari kuburanira ku ifunga n'ifungurwa ry'agateganyo ku byaha akurikiranyweho n'ubushinjacyaha uyu mukobwa kandi waburanaga yunganiwe n'abanyamategeko batatu yabwiye urukiko ko yemera ibyaha ari kuregwa avanyemo icyo guhunga nyuma yo gukora impanuka ubushinjacyaha nyuma byo guhabwa umwanya bwavuze ko uyu mukobwa yanywereye mu kabari kitwa Atelier Divin bigeze saa sita z'ijoro afata imodoka ye arataha ariko icyo gihe nyine ngo yarishyizemo umusemburo ubushinjacyaha bwavuze ko kubera ubumenyi buke mu gutwara imodoka no kuba yanyweye ibisindisha ku rwego rwo hejuru byatumye agonga ipoto y'amashanyarazi n'umukindo nyamuneka gahunda yatumwe rese ku rubyiruko ikwiye gukomeza kwimakazwa no gukomeza gukurikizwa bwavuze ko nyuma yo kugonga yaje guhunga abaturage baramuhumuriza cyangwa se baramuhururiza ariko nyuma aza kugaruka aje kujyana telefone ze asanga polisi yageze akajya avuga ko atari we warutwaye icyo kinyabiziga kandi nyamara telefone ye irimo modoka bwavuze ko atari ubwa mbere ibyo bikorwa abikoze ahubwo kuko no kuwa 2023 Nzeri 2024 yari yagiriwe inama ndetse anasaba imbabazi
bwasabye ko urukiko rwa muhamya ibyaha bitatu akurikiranyweho bwavuze Divina Muheto yapimwe bikagaragara ko mu mubiri we harimo alcohol yo ku kigero cya 4 numva ariko ko atari nyinshi cyane kandi nyamara umuntu atagomba kurenza 0.18 nyamara we yari yarengejeho 3.2 urumva ko rwose urubyiruko rukomeje kugenda rurenza ibipimo bya nyabyo mu kwiregura kwe Muheto yagize ati nemera gutwara nasinze gutwara naroshya no kugonga ariko sinemera guhunga yavuze ko nyuma yo kugonga yagiye ku ruhande kuko yarabonye abantu benshi bahuruye ariko ko atigeze ahunga kuko yaraho hafi ku buryo na polisi yageze ayitegereje Muheto akaba avuga ati ngiyewe nk'umwe mu bantu bari popira cyangwa bazwi nabonye abantu barimo bagenda bahuzura nsa n'umuntu w'ikinza aho ngaho ku ruhande ariko mu by'ukuri nkaba n'ahantu nari bihuriye no guhunga umwe mu banyamategeko bari kunganira Miss Muheto yavuze ko uyu mukobwa yemera ibyaha ndetse akanabisabira imbabazi byongeraho ko kuva mwibazwa rye atigeze arushya inzego z'ubutabera bityo agasaba ko rwose Muheto yafungurwa akaburana ari hanze yavuze ko kandi yari afite uruhushya rw'agateganyo rwo gutwara ibinyabiziga bityo ko amategeko y'umuhanda yari ayazi ariko ko yakoze ikosa ryo gutwara adafite uruhushya rwa burundu aha uyu munyamategeko rero yagaragaje ko urukiko yagaragaje urukiko ku ipoto Miss Muheto yagonze igihagaze ndetse n'umukindo ugihari bityo ko atigeze ahunga ahamya ko iyo aba uhunga aba yarahunze nyuma yo kugonga kuko yari afite uburyo bwo kuba yatwara imodoka ngo ibyo rero byo naba mbabwiye kuri Miss Muheto Divina ku wa gatatu w'igitaha azaba ari ku itariki ya gatandatu nibwo imyanzuro y'urubanza izabisomwa tukamenya niba Miss Muheto arekurwa cyangwa se tukamenya niba Miss Muheto afungwa uyu mwaka umwe n'amezi 8 ndetse agatanga n'ihazabu y'ibihumbi 220 ariko amahirwe menshi abantu bakavuga bati Muheto Muheto Divina rwose bashobora kumushyiramo inyoroshyo cyangwa se kumushyiramo imiyaga cyane ko ari umwe mu bakobwa bari bataraza cyangwa se bari bataragenda bagaragara muri kesi nyinshi cyane zitandukanye zirimo izo gukora ibyaha ngo ibyo rero ibyo naba mbabwiye reka njyewe nze kuba mini hano n'ubundi yacyari hano ku rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro ndaza n'ubundi kuba mbagezaho izindi nkuru ziri imbere mu masaha ari imbere zirimo umugabo witwa Singa John Bosco mbona umaze guhindura ikote nawe akaba rero nawe agiye kuba aburana ni mu gihe kandi urubanza rwa Muheto rwarangiye ndetse ategereje kuza gusubirayo ariko umunyamategeko we akaba ahise yigendera akaba yanze rwose no kuganiriza itangazamakuru ibyo rero ibyo naba mbabwiye ibindi n'ubundi ndaza kugenda mbibagezaho makuru agiye ari imbere muri updates cyane ngibyo rero ibya Miss Muheto Nshuti Divina mbibutsa ariko ko niwe wari ugifite ikamba rya Miss Rwanda 2022 yaratarabona umusimbura benshi bavuga bati se araza gukomeza kugumana iryo kamba ariko se kandi baraza kuri mwaka ubwo barihende reka dusubire ubuta